wabyumvise tumaze kwinjira mu mwanya w'umutumirwa w'umunsi mu kiganiro amahumbezi. Muri menyere ko muri iki gice tuganira n'abantu baba mu ngeri zitandukanye. Uyu munsi rero umutumirwa wacu ni Dr. Sabe Sanzimana, akaba ari umuyobozi wa RBC, akaba ari we tugiye kubana muri iki kiganiro. Dr. tuhaye ikaze. Murakoze cyane. Mumeze neza cyane rwose, murakoze kudutumira. Yego, twishimiye kubana namwe kuri uyu munsi. Mu gutangira iki kiganiro, uri umuganga uyobora RBC, unafite PhD mu bijyanye na epidemiology. Ni ibintu muyimaranye igihe, ubuvuzi nabwo mumazemo igihe. Izi zari inzozi zanyu mukiri bato kuba umuganga, ku buryo uyu munsi mvuga ngo inzozi zabaye impamo? Ni ikibazo cyiza mu by'ukuri. Kuba umuganga ni ibintu navuga ko nifuzaga kuva nkiri muto, cyane cyane kuko buriya nta muntu urinda kura atarigera agera kwa muganga. Naho abenshi tuvukira, iyo ubonye rero abaganga ibyo bakora, ukabona ujyanyeyo n'umuntu urwaye, uri umwana muto, ukabona arakize, bigenda hari ikintu bigusiga mu mutima. Nagi rero navuga ko nkigera muri nkibona amahirwe yo kwinjira muri kaminuza, ntabwo byambereye ikibazo guhitamo, kuko nari narifuje kera kuba umuganga. Navuga rero ko izo nzozi Imana yamfashije nkazigeraho, n'ababyeyi ndetse n'abarimu n'inshuti, birumvikana n'igihugu cyacu, ko buriya kwigisha umuganga birahenda kandi biravuna. Ariko umuganga nawe ntekereza ko umumaro agira muri sosiyete, mu baturage, nawo ntabwo ari muto, kandi numva nanjye mbyishimira kuba narabigiyemo kugeza uyu munsi wa none. Narabigiyemo kugeza uyu munsi wa none. Ubijyamo wumvaga ko hari igihe kizagera ugakorera muri situasiyo imeze nk'iyingiyi y'icyorezo cya COVID-19? Oya, nta na rimwe nigeze ntekereza ko tuzagera mu gihe nk'iki ngiki, nkeka ko ntari na nta n'undi muntu wigeze atekereza ku isi yaba imeze uku imeze uyu munsi. Urebye aho ibindi byorezo byageraga hashize imyaka 100, nibwo haherukaga kuba ikintu nk'iki ngiki. Rero kubitekereza, igihe umaze imyaka 15 gusa ndi umuganga, gutekereza ko wari kubona ikintu nk'iki ko kizabaho mu kazi kawe cyarigeze kubaho rimwe mu myaka 100, ntabwo nabitekerezaga rwose. Kije ukabona isi yose yugarijwe n'iki cyorezo, kuri mwebwe n'ubundi ibyo mwize binajyana na cyane n'ubundi no guhangana n'ibyorezo, mwiyumvise mute? Cyatangiye gisa nk'umuriro ucanye ugenda ufata nk'iwaka wongera, ubona nk'iyo habaye inkongi ahantu, ukuntu ituruka kurera akantu gato gakwira ahantu hose, biza kugeraho biba umuriro mwinshi. Nariyo nyine tubona nubwo iki cyorezo kitagaragara, ariko buriya ni nk'umuriro ugenda utwika ufata ahantu henshi mu baturage, biva mu Bushinwa. Twabibonaga ko ari icyorezo gishobora kuzarangirira hafi, kimwe n'uko n'ibindi byorezo byatangiye. Mwenge mwumva ibicurane by'ibiguruka byaje H1N1, nyuma y'amezi make birashira, haza kuza izindi virusi hari n'iyo yitwa Ebola virus disease, VD, yaje hano mu baturanyi. Ariko tukaba tuvuga ngo ni iraza abantu bakayikumira ntirenge ahantu hanini, ariko iyi virusi itera COVID-19 mu by'ukuri ntago washobora gusobanura ukuntu yihuse ikagera ku bantu bose ku isi mu buryo uyu munsi yahagaritse ubuzima bw'abantu, ibihugu bigafunga, imihanda igafunga, indege zikananirwa kuguruka, abantu bagapfa, umuntu mwari kumwe ukabona ejo ngo COVID yamuhitanye. Ni ikintu cyadutunguye twese. Gusa iyo usubiye mu mateka ugasoma nk'ibitabo twigiragamo mu buvuzi, ni ibintu byigeze kubaho, bimeze nk'ibi mu myaka ya kera cyane, mu 1700, 1800 byagendaga bibaho. Ibyorezo cyane cyane bizwi cyane n'ibyitwa plague na cholera, buriya yigeze kwica abantu benshi ku isi. Gripe tuzi, influenza yigeze kwica abantu benshi cyane, none na COVID iraje. Rero navuga ngo buri myaka 100
haba ikintu nk'iki kidasanzwe sinzi burya gusoma amateka kwigira ku mateka nabyo hari icyo tukuramo ubureho nabyo biratwigisha ku buryo twitegura ejo hazaza akazi mukora na akazi ko kuvura na akazi gakomeye kuko uba wita ku buzima bw'abantu noneho mwe muyobora nk'ikigo nk'iki RBC byahuye n'iki gihe noneho cy'icyorezo cya COVID-19 ntaba ngo no gukora cyane bishoboka kugira ngo inzego zose zifite aho zihuriye mu guhangana n'iki cyorezo bitanga umusaruro yo mubonye akanya ko kuruhuka wenda na mbere ya iki cyorezo sinzi wenda muri cyorezo niba mukinda kabona wenda n'iki kibafasha kuruhuka Dr. Sabin nkunda cyane cyane ibintu navuga ibintu bibiri icya mbere ni sport nkunda gukora sport icya kabiri nkunda umuziki cyane nkunda kumva indirimbo zitandukanye bitewe ni n'amasaha mu gitondo nkumva indirimbo zihuta hanyuma mu gihe cy'umugoroba indirimbo zituje so muziki myinshi ngiye mfite bahanze nkunda indirimbo nabaha mu Rwanda nkunda kumva umuziki nkumva biramfasha ariko sport yo ntayikoze umunsi ukira nta minota nibura 30 ubwo munsi mba nsa nkaho nagize igihombo gikomeye mukora ihe sport ubu ngubu nkora sport mazemo igihe ni sport ya karate maze hafi imyaka 25 nyikora niyo navuga namazemo igihe kinini ariko hari n'indi mikino nakinnye nkiri muri mu mashuri ya secondaire volleyball basketball na football nayo nayikinnyeho nyuma ariko naje kujya muri karate niyo mazemo iyo myaka yose 25 muri iyo myaka yose 25 ugeze kuhe mukandara cyangwa se na Dani niba waratangiye kuzigeramo mukandara ngira ngo nyuze mu mikandara myinshi umukandara w'umukara niwo niryo barangira ngo abantu benshi bakunze gusa nk'abavuga ngo niba bari intego nawubonye mu mwaka w'2004 nyuma nza no kunyura muri za Dan ubu ngubu nkaba mfite Dan ya kabiri muri karate nabonye mu mwaka w'2006 kuva icyo gihe nakomeje gukora karate ariko ntagamije kuzamuka mu ntera cyane byari kugira ngo kenshi nari mfite ishuri rya karate ry'abana abantu bakuru nanga benshi twagiye dukinana kuri Stade Amahoro na n'ubu turacyafite abo nuko muri ibi bihe byabaye nk'ibihagarika ariko byari kuri njye nka urwego rwo kuruhuka ariko no gufata gahunda y'ubuzima ihoraho yo kwita ku buzima bwawe ku giti cyawe uri iyo utameze neza ntabwo wafasha n'abandi kumera neza hanyuma rero na siporo zindi ariko hari abo twajyaga tujyana muri marato nubwo ntabaga mu b'imbere hari igihe twigeze kujya muri marato nyinshi twazijyagamo bisa nko ku rwego rwo kwishimisha hari iyo twigeze kujyamo njya mbyibuka nkabitera mu rwenya nabo twari kumwe kuko wabaye wa mbere yari mu ba professionals benshi ku buryo wa mbere bamuhaye igihembo twe tukiri ku gishushu twabyumvise kuri radio twahageze yatashye ariko mu rwego rwo kugira nyine ngo ubone ukuntu wishimira ubuzima Imana yaduhaye amaguru n'umubiri ngo tuwukoreshe kasiporo rero yoga bigakora kararyoha cyane ubwo mukini he style muri karate ni shotokan ni wadoria ariko muri equipe yacu kuri Stade Amahoro twadusa nk'ababivanze dufite abarimu ba shotokan tukagira na wadoria ko ntabwo bitandukanye cyane bazo ni byinshi abantu bagiye bohereza ariko mbere yuko mutanga ubutumwa bwihariye cyane cyane kuri cyakiciro twavuze cy'urubyiruko mwe mufata nkaho gifite urufunguzo rwa COVID-19 haroje ngo twishimiye umutumirwa w'umunsi mutubarize Dr. Sabin niba hari ubwo aba yifuza ko abana be cyangwa bamwe mu bana be bakurikira umwuga we cyangwa niba yumva ntacyo bitwaye ko bahitamo ibyo bashaka ni ikibazo kizaba abana banjye baracyari bato ariko ubona babikunze iyo mbabwiye ngo
barambwira ngo kora iki, ndamubwira nkora akazi ko kuvura abantu. Tse kuvura abantu kugira gute umuntu warurwaye ukamufasha akaba yagiye kuyasubirana ubuzima ukumva barabishima. Hari na murumuna wanjye wabikurikiye nawe ari kurangiza ubuganga yazaba umuganga mu mwaka utaha. Kandi nawe yambwiye ko ari uko yabonye ndi umuganga akabikurikiza. Nizere ko tuzagira abaganga benshi uretse n'abana banjye n'abandi bose batwumva babikunda. Uzagenera ko namuha inama rwose ndi tayari, nanjye hari abandi nabireveyeho. Kuvura gufasha abandi ntago byabura gushimisha. Dusoza rero uyu munsi abantu muri Kigali bavuye muri gahunda ya guma mu rugo, ariko haracyariho na gahunda ya guma mu turere. Murasaba iki abantu nk'abashinzwe guhangana n'iki cyorezo, by'umwihariko cya cyiciro cy'urubyiruko? Mwavuze muti twe tukibonamo nk'urufunguzo rukomeye rwo guhangana na COVID-19. Nakoze mfite ubutumwa bwinshi ariko umwanya ni muto, ndavuga bumwe ubundi nzavuga ubutaha. Ubutumwa bwa mbere, kwirinda COVID birashoboka. No kuba wakwirinda kwikugeraho, hari igipimo kinini wabizamura ukabigezaho. Gusa ushobora kwiterwa n'abandi. Umuco wacu ushobora gutuma COVID twinjiramo byoroshye. Ndaguha urugero rumwe, kandi urubyiruko barabize, njya mbona ku muhanda umuntu araza agaturuka hari akaza akaguhobera, isoni zikakwica ukamwemerera ukamuhobera. Buriya muri ibi bihe bya COVID ubugaragaje ko ufite intege nke n'ikindi kitari cyo ushobora kugishyirwamo n'abantu. Urubyiruko rero urwo ni urugero ruto ntanze, kuko nibo njya mbibonana. Umuntu waguhobeye buriya akubwiye ngo kuramo n'agapfukamunwa, ngo ibi bintu nta n'ikintu bimaze uzanagakuramo. Rwa rufunguzo rero dusaba nuko baba serious, bakagira ikinyabupfura discipline. Yango ejo nibwo umukuru w'igihugu yaganiraga n'abagize ikipe y'igihugu babwira ngo nta hantu na hamwe utashyira discipline, hatari discipline burya nta kintu ugeraho. Iyo akaba ari ubwo butumwa nge numva natanga, wenda mu rwego rw'ubuvuzi epidemiology icyo nasorezaho. COVID ikunda ahantu hafunganye, hafunze hatari amadirishya, hakinze, harunze abantu benshi. Ugerageje ubuzima bwawe uko ushoboye kose ugahurira n'abantu hanze, ibiganiro ukabikorera ahantu hafunguye, byaba ngombwa mukicara mu busitani, mugatera intera. Icyo gihe ntago COVID mu by'ukuri yakugeraho byoroshye. Ariko ibintu byo kujya mu nzu, umushyitsi wese wakirira mu nzu utanazi, mwifungirana muri salo, abantu inama za buri kanya zitanafite gahunda, mu by'ukuri aho ngaho niho abantu benshi bari kwandurira batabizi. Murakoze cyane, turabashimiye. Kurikiye bose.